twongeye kubahereza ikaze bene data turanabashubuje ngo mwegere hano mu nzu y'Imana. Reka tujye dukora mu nzu y'Imana, ni muri channel yacu ya Fatherhood Sanctuary. Channel twifuza kubagezaho inyigisho zizabafasha kugira ngo murusheho guhura n'Imana no gusabana n'Imana. Ni inyigisho dutanga buri gihe, buri cyumweru ndetse uko dushobojwe. Turabashimiye rero mwebwe mukomeje kudukurikirana kandi mukomeje kubana natwe. Ni urugendo rurerure ariko turizera neza tudashidikanya ko turi kumwe n'Imana, ko tuzabana n'Imana. Intego yacu y'ubutumwa ni ukugira ngo abantu barusheho gusobanukirwa, abantu barusheho kumenya ukuri, abantu barusheho kumenya Imana. Dufite abantu benshi bafite ibyifuzo cyangwa se abantu benshi bafite inyota yo kumenya Imana, abantu benshi bafite inyota yo kugendana n'Imana. Benshi bashaka kugira ngo mu by'ukuri bamenye uburyo bashobora kugira ngo usabane n'Imana, bamenye uburyo ubuzima bwabo bushobora kubana n'Imana kandi bagasohoza n'umugambi w'ubuzima bwabo Imana yaba ibafiteho. Nta handi hantu rero ushobora kubikura. Twagusabira ngo ukomeze ujye dukurikirana umunsi ku wundi uko tugenda dutanga zino nyigisho. Icyo nzi cyo bizadufasha kandi n'ubutumwa bwose tuzagenda dutanga n'ubutumwa bw'abantu mu by'ukuri bagiye bafashwa kandi bakaba barubatswe n'izi nyigisho. Inyigisho zacu z'uyu munsi cyangwa se z'uku kwezi turibanda ku kumenya Imana no guhura nayo. Hari ibintu bibiri bitandukanye kandi bimeze kimwe. Ijambo rya mbere ni ukumenya Imana, icya kabiri ni uguhura nayo. Hari uburyo bitandukanye gatoya. Hari ukumenya Imana no kumenya uko ihari, hari no guhura nayo. Guhura nayo ni igihe umuntu agiranye icyo twakwita ngo ni personal experience cyangwa se uburyo umuntu afite bw'umwihariko yahuye n'Imana akayibona, akaba abasha gutanga ubuhamya bw'Imana ahagazeho azi biturutse ku rugendo bagiranye nayo. Uti kubera iki? Burya titumenye Imana kubera ko twayumvishe, titumenye Imana kubera ko twayibwiwe, ahubwo tumenye Imana bitewe n'urugendo twagiranye nayo. Ibyo rero ni ibintu nifuza kugira ngo muze kudukurikirana tuze kubiganiraho cyane. Iyo usomye mu gitabo cy'Abakorinto igice cya mbere ugahera ku murongo wa 18 ukamanuka hepfo bageza ku gice cya 23, 26 aho ngaho, Bibiliya ivuga amagambo Paulo yandikiye Abakorinto, arababwira ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ngo ni ubupfu, ariko nyamara ngo kuri twebwe ni imbaraga z'Imana ziduhesha gukizwa. Hepfo yaho aravuga ngo kuko Imana itashimye ko ubwenge busanzwe, ubwenge bw'isi buhesha umuntu kumenya Imana, ahubwo ngo yahisemo kudukirisha ibipfu by'ibibwiriza. Kubera ko yavuze iri jambo mu bipfu by'ububwiriza, nuko akenshi ubwenge bw'Imana n'ubumenyi bw'Imana bugenda bunyuranya n'ubumenyi bwa kimuntu. Adamu na Eva batarakora icyaha, ubwenge bwabo bwari bugihagaze neza, bwari bukicuzuye ubumana ku ijana ku ijana. Ariko Adamu na Eva ngo bamare gukora icyaha, hinjiramo ubundi bwenge, hinjiramo ubundi bumenyi buturuka ku mwanzi. Ubwo bwenge rero cyane nibwo bwaje kugwira mu ntekerezo z'abantu, kubera ko nakwita ko ari ubwenge bwo gushakisha cyo twita kenshi na kenshi ubuzima, ubwenge twita ubwenge bwa kimuntu butarimo Imana. Rero yaravuze ngo ariko ihitamo kudukirisha ibipfu by'ibwiriza kubera ko ubwo bwenge bw'Ubumana busa nk'ubunyuranyaho gatoya n'ubwenge bwa kimuntu. Aricyo gituma tugaruka kuri ijambo tubabwira ngo kumenya Imana no kugendana n'Imana ni ukwemera kugendera ku ntekerezo n'ubwenge bw'Ubumana. Tugaruka kuri ijambo kumenya ko Imana iriho. Ubundi muri research mu bushakashatsi 98% by'abatuye isi bemera badashidikanya yuko Imana ibaho. Ariko ikibazo gihari kigaragara kandi kinakomeye no kugira ngo abantu bamenye se Imana nyakuri ni yihe.
urumva ngaho ikibazo cyane kiri kuri sosiyete nyarwanda, sosiyete y'abatuye isi, si ukumenya Imana, si ukumva ko Imana iriho, ahubwo ibyo bizwi na benshi. Ariko ikibazo gikomeye cya mbere ni ukumenya Imana y'ukuri iyo ariyo ni iyihe. Hariho uburyo butatu tumenya ko Imana iriho. Uburyo bwa mbere tumenya ko Imana iriho ni uburyo bw'amateka, histoire. Amateka ni iki? Ni abandi bantu runaka baduhamiriza ko babonye Imana, ko bavuganye nayo, ndetse ko bagendanye nayo, bakanabyandika, bakanabivuga, bigasigara mu mateka, bigaragara ko mu by'ukuri hari uruhare rukomeye Imana yaba yaragize mu buzima bwabo. So amateka rero ni ikintu kinini kigira influence cyangwa se kigira akamaro mu buzima bw'imibereho y'umuntu y'uyu munsi, kuko nibwo buryo dushobora kumenya ibyabanje, kubera ko twese tubaye igihe gito tugatambuka. So ayo mateka rero atwemeza neza, akatubwira neza amateka y'abantu babanye n'Imana, amateka y'abantu bagendanye n'Imana, amateka y'abantu benshi bagize urugendo bagendanye n'Imana. Icyo ni ikintu kimwe kitwemeza ko Imana iriho, kandi kikanabigaragaza neza yuko mu by'ukuri ari ibintu koko byabayeho n'inzira y'amateka. Ikindi kintu cya kabiri kigaragaza ko Imana iriho n'ibyo tubona. Mu gitabo cy'Abaroma igice cya 2 hajya havuga ngo se ni gute mwahinyura ko Imana itariho kandi mubona ibyo yaremye? Bishaka kuvuga iki? Kubona ibyo yaremye ni ikimenyetso kitubwira yuko iriho, kuko ibi tubona biriho byaremwe tidushobora kumenya ngo byaremwe niki. Hari umugabo umwe ngo ni Charles Darwin, ni umunyamateka, yanditse igitabo, yandika avuga ko umuntu yaturutse mu mwanda, kurya wishyira hamwe ukaza kuvamo urunyo rugakomeza rukavamo inyamaswa, nyuma inyamaswa irakomeza ijya kuba umuntu. Ariko ajya gupfa yanditse ikindi gitabo asaba imbabazi, avuga ati mu by'ukuri narabeshye, kuko nari ngeze ahantu nanjye naburiye isi igisubizo kandi babimbajije, bituma azana iyo teori. Hari undi mu scientifique wavuze, aravuga ngo biragoye guhakana ko Imana itariho ngo kuruta kwemera ko iriho. Aravuga ngo uhakanye ko Imana itariho ngo ubugiye guprovinga, ubugiye kugaragaza impamvu biriho byose byabayeho, igituma biriho nuko bibayeho. Kandi iyo urebye izuba ryonyine, iyo urebye isanzure, ikirere, iyo urebye ibintu biri ku isi, warangiza ukavuga ngo ibi biri ku isi byabaye kubw'impanuka, burya nubwo babihakana ariko bazi yuko ari ibintu bitabaho. Uhereza urugero, uzagenda wegere nk'umuganga w'amaso, akubwire systeme y'ijisho uburyo urikora, uburyo ribaho, hanyuma umubaze ngo si ibi bintu birashoboka ko bibaho kubw'impanuka gusa, by accident bikabaho, ntabwo ashobora kukwemerera, kuko ntabwo ari ibintu bishobora kwirema mu nda y'umuntu kubw'impanuka. Kuko bibaye hari ibintu byirema kubw'impanuka mu nda y'umuntu, atari kuvuga ngo ni systeme, ni uburyo Imana karemano yubatse. Kugeza ubu nyine hari igihe umwana amuvuka akavuka afite ijisho ahandi, cyangwa akavuka byabaye desequilibre, umubiri utari nk'umubiri. So ibyo rero, ibyo turiho tubona ibyabayeho, ni ikimenyetso kitugaragariza yuko hari Imana. Niba hari ibintu biriho bishaka kuvuga ko hari uwabiremye. Kubera iki? Nta bintu nk'ibi bishobora kubaho ngo bibeho kubw'impanuka. Uwo muscientifique kandi ngereje nawe cyane yaravuze ngo bwaba ari ubujiji bukomeye ngo guhakana Imana, ngo kuko udashobora kugaragaza uburyo ibiriho byabayeho ndetse n'impamvu biriho. So ubwo ni uburyo rero. Hari undi muscientifique nawe wavuze, bari muri debat zitandukanye, aravuga ngo, yavuze ikintu nakunze cyane, aravuga ngo ubwenge bwacu buke
ngo n'ubushobozi bwacu buke ngo bunaniwe kumenya imiterere y'Imana ngo nuko Imana ikora ngo ibyo ntibigomba gutuma ngo ntibigomba kuvamo guhinyura Imana. Uti impamvu aravuga ngo iteka ngo icaremwe ngo kigira ubumenyi bukeya ku muremyi wacu. Agerageza gutanga evidence zitandukanye. Aravuga ngo reba nk'imodoka, imodoka uyijyamo ukayitwara ukagenda niwe wayiremye urayizi neza, ariko buriya nayo wayiha ubwenge yakwibaza ati se uyu muntu wandemye ninde, ntibasha kumushikira. Kapasite yayo y'ikiremwa ibiri hasi y'umuremyi wacu. Kuba rero imodoka itabasha kumenya ko hari umuntu wayiremye unayitwara unayishiramo fuel igatuma yakikagenda kandi nayo ifite system ikoreramo kimwe n'uburyo system y'umuntu ikora, ibyo imodoka guhakana ko nta muntu uriho wayikoze ni bimwe mu kimenyetso kigaragaza yuko imodoka nta bwenge ifite koko. Ati kuba tutabasha kumenya iyo Mana ni kimwe mu bimenyetso kigaragaza yuko umuntu ari limite kandi n'ubushobozi bwari buke. Ati ahubwo twakagombye kwemera no gushakisha ubundi buryo bwose bushoboka tugomba guhura niyo Mana. Ati kuko byanga byakunda ubwo buryo burahari. Ati n'igituma buhari nuko mu mateka tubona abandi bahuye nayo bakagendana nabo bakavugana nayo. So izo zose ni experience natwe tugomba gushakisha. Rero kuba ibintu byose bihari ni ikindi kintu kitumenyetsa yuko hari Imana. Ikindi kintu cya gatatu kitumenyesha ko yuko kitubwira ko hari Imana nuko uburyo twaremwe, buri muntu wese hari akanya kasigaye muri we katuzuzwa n'ikindi kintu nkeretse Imana. Buri muntu wese muri we agira gap, afite akantu kasigaye kagomba kuzuzwamo n'Imana. Kuko umuntu wese kumenya Imana no kwemera Imana ntibimusaba kumubwiriza, ahubwo muri naturellement harimo umuntu kumenya ko Imana iriho. Abakurambere bacu babayeho batarigera bumva Imana, bataramenya Imana, ariko uzasanga bo ubwabo bariremeye Imana, uzasanga bo ubwabo barishingiye ko hari Imana. Kubera iki bishiriye ko hari Imana? Nuko muri bo hari space, hari umwanya wababwiraga ko hari Imana. Ibigirwamana bitangira kubaho suko hari habayivuga butumwa, ahubwo nuko bamenye ko hari ikintu gikontorora bino bintu byose. Hari ikintu caremye izuba, hari ikintu kigusha imvura, hari ikintu gituma bino bibaho. Bamenya neza muri bo ko ibintu kuba biriho bibaho bifunctiona binakora ntibituruka mu kwizana, ahubwo hari undi muntu ubikontorora, hari undi muntu ubikora, hari undi muntu. Muri icyo kintu aricyo gituma baravuze ngo statistique zitwemerera ko 98% bemera Imana. Ibyo nibishaka kuvuga iki? Nibishaka kuvuga ko ako gace k'umuntu mu muntu karimo kamubwira ko hari Imana. Aricyo gituma ubona ibigirwamana byagiye bibaho, za Ryangombe, za Nyabingi, Imana nyinshi zitandukanye. Ahubwo nicyo cyakindi twagarutseho mbere twavuze, hananirwa kumenyekana ngo se iyo Mana ni yihe, iyo Mana koko imeze ite, iyo Mana dusabana nayo gute, iyo Mana tubana nayo gute. Ariko ikibazo sukumenya ko hari Imana. So rero ibyo bintu uko ari bitatu, ako gace ko mu buzima bw'umuntu kamubwira ko hari Imana, ibiriho ndetse n'amateka, ni ibintu bidufasha kumenya ko hariho Imana. Kwemera Imana sukumenya ko Imana ihari, kuko abantu benshi twemera ko Imana ihari, ariko icyo twita kumenya Imana cyangwa icyo twita guhura n'Imana ni ibituruka mu rugendo personnellement, mu rugendo rwawe bwite rwihariye wagiranye n'Imana. Ibi bintu tuvuze ndetse hamwe n'ibindi, hamwe n'ibitangaza, hamwe n'ibindi ubona ndetse n'ubutumwa ubwirwa, ibyo byose ni ibintu bikwereka yuko Imana ihari. Iyo umaze kumenya ko Imana ihari,
iyo umaze kwemera mu mutima wawe ko Imana ihari, ikiba gisigaye no kugira ngo wewe ufate urugendo rwo gushakisha Imana, kuko Imana ntibishakira mu bwenge, Imana ntituyishakira mu byo dukora, ahubwo Imana tuyishakira mu busabane twifuza kugirana nayo, cyangwa se ubusabane bugomba kuba hagati yacu n'Imana. Nongere ngaruka kuri kino kintu, kubera ko dusenga basimbutseho gato nubwo tuza kubigarukaho, kubera ko twemera ko twese turi abana b'Imana, kubera ko Imana itigeze yifuza ko umuntu agengwa n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo Imana yashatse ko buri muntu wese ayimenya cyangwa se ahura nayo ku giti cyayo, cyangwa se mu buryo buri personnel. Ntabwo Imana yifuje kumenyekana mu buryo rusange, iki kintu tucyumve cyane, ahubwo Imana yifuje kumenyekana mu buryo buri personnel, cyatumye yihisha kugira ngo utayishaka ye kuyibona, kandi ndiyihishe kugira ngo ye kuboneka, ahubwo yihishe kugira ngo ibonwe n'uwayishatse. Ibyo ubona byose, ibyo wumva byose, ndetse n'ibitangaza ikora, ndetse n'imirimo yayo ikomeye igaragara, ibyo byose ni ibimenyetso bikwereka ko Imana ihari. Biroroshe cyane Imana wumvise kuyihinyura, biroroshe cyane guhinyura ibyabaye ku bandi bantu, ariko ntabwo byoroshe guhinyura ibyakubayeho. Ushobora guhinyura igitangaza Imana yakoreye undi muntu kandi ntunacemere, ntunacizere, ariko ntushobora guhinyura igitangaza wowe ubwawe Imana yagukoreye. Icyo nicyo gituma Imana yashatse kwiyubaka mu kubana n'umuntu n'ubusabane hagati yawe n'umuntu mu buryo buri personnel, kubera ko ibera hose icyarimwe kandi ikorera hose icyarimwe, ibasha kugera kuri buri wese. Ntabwo yifuje kubaka inzego zitandukanye kugira ngo abashaka bagire aho baca guhura nayo. Urabona mu Isezerano rya Kera hari systeme y'abatambyi, ariko ziriya systeme z'abatambyi, uburyo abantu bagendaga bagatamba noneho bakagera kugira ngo babavuganire ku Mana, yari systeme y'ingaruka y'icyaha. Ariko iyo urebye Abanyesirayeli bakiri ku musozi wa Sinayi, hari ahantu Imana yifuje ko Mose azamukana n'Abanyesirayeli bose kugira ngo batangire bavugane nayo. Noneho ngo bagere ku musozi, inkuba zirakubita, haba ibishitsi byinshi, ngo Abanyesirayeli babwira Mose, arambwira ngo ngo twebwe ntabwo dushoboye kuvugana n'iyo Mana, genda ujye uvugana nayo uze utubwire. Ariko muri nature yayo, muri nature y'Ubumana, yifuje kubana n'umuntu mu buryo buri personnel, kugira ngo hatazagira uwo ari we wese uca ku wundi kugira ngo ayigereho. Ibyo bishaka kuvuga ko nuko twese yashakaga ko kuzatwadopta kugira ngo tube abana bayo. None iyo umuntu yabaye umwana arishikira yigereraho. So ni muri ubwo buryo rero kugeza ubu nyine bitafite agaciro ndetse bitagira n'imbaraga kugendera ku Mana wumvise, kugendera ku Mana wabwiwe, kugendera ku Mana abandi bantu bakwigishije. Ahubwo ibyo byose, ibyo wabwiwe, ibyo isoma muri Bibiliya, ibyo wumva abantu bakubwira, ibyo ni ibintu bigomba kugushiramo kumenya ko hari Imana, noneho bikakwenteresa, bigatuma ushaka noneho nawe kwigerera kuri iyo Mana, kuvugana n'iyo Mana, kubakana ubusabane bwawe n'Imana. Kubera iki? Urwo rugendo rwawe rwo gusabana n'Imana, urwo rugendo rwawe rwo guhura n'Imana personally, nirwo rugenda rukwigisha Imana, kuko nibwo Imana igenda ikwihishurira. Ahubwo bizakumenyesha Imana ni urugendo rwa personnel, icyo twita ngo ni urugendo rwo kwizera. Uzagirana n'Imana ukagendana nayo, n'undi muntu yaguhagarika ukabwira ati no, ibyo nkubwira ni amateka y'ubuzima bwanjye, ntabwo nkubwira amateka y'ubuzima bwa Mose, ntabwo nkubwira amateka y'ubuzima bwa Eliya. Yego, amateka y'ubuzima bwa Mose yamfashije kumenya ko bihari kandi bishoboka, bituma mbijyamo, bituma bishakisha. Ubu nyine ibyo mpagazeho n'ibyo nkubwira ntabwo ari amateka y'ubuzima bwabo, ndimo ndakwigisha amateka y'ubuzima bwanjye. Igihe cyose uzigisha abantu amateka y'ubuzima bwawe n'urugendo rwawe wagendanye n'Imana, ibyo uzavuga bizaba bifite imbaraga zo kubasha guhindura ubuzima bw'abantu. Kubera iki? Uzaba uvuga Imana nzima ikurimo ari nzima,
kandi ikora ari nzima. Ya, murakoze cyane, Imana ibahereze umugisha.